Impuguke mu bukungu zisanga kugira ngo ishoramari rya Leta ryunguke abahabwa inshingano zo kuricunga bakwiye kugira imyumvire yo guharanira inyungu nk'uko bikorwa mu bigo byigenga. Komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena y'u Rwanda igaragaza ko ibigo Leta ishoramo imari bitera intambwe igana kukunguka, gusa ariko ngo hakenewe gukomeza kubisuzuma kugira ngo birusheho kunoza imikorere. Tito Dusabirema mu nkuru irambuye. Isesengura rya Komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena kuri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta y'umwaka warangiye tariki 30/2023 ku bigo bya Leta bikora ishoramari igaragaza ko bimwe muri ibyo bigo byagize ibibazo mu kubona inyungu, kubona amafaranga yo gukoresha no kwishyura imyenda. Ibi kandi byongereye ingorane zo kwishyura imyenda Leta yabifatiye bigiye gukora imishinga y'iterambere. Iyo nguzanyo byafatiwe ikaba ingana na miliyari zisaga 275 z'amafaranga y'u Rwanda. Impuguke mu bukungu Strato Habyarimana na mugenzi we Teddy Kabiruka bavuga ko ishoramari Leta ikora ku ruhande rumwe riba ritandukanye n'ishoramari ry'abikorera mu buryo basobanura. Akenshi Leta ifashe icyemezo cyo gukora ibintu by'ubucuruzi na ahantu isoko riba ryarananiwe. Iyo mvuga isoko no kuvuga abasanzwe barwiyemezamirimo basanzwe batari Leta. Iyo bananiwe hari impamvu nyinshi zishobora kuba zibitera. Icyambere ni uko urwo rwego rw'imari baba bagiye gushoramo imari ruba rusanzwe rukomeye, rusaba wenda amafaranga menshi cyangwa harimo inzitizi nyinshi cyangwa imbogamizi nyinshi zishobora gutuma abikora ku giti cyabo badashoramo imari. Ikindi cya kabiri ni uko ruba ari urwego rutaramenyerwa, Leta igashoramo imari kugira ngo igaragaze yuko ibyo bintu byose bishoboka. Ni uko Leta inyungu ibikeneye si inyungu buri gihe y'amafaranga gusa, hari n'inyungu yo gukurura abandi bashoramari. Urugero naguha nk'itumanaho kera, ibigo by'itumanaho iyo Leta idafata iya mbere ngo ishyiremo amafaranga hajya abikorera bari gukurikira. Icyo ni ikintu kizwi. Ikindi kijyanye tuvuge n'ibikorwa remezo, Leta idafata iya mbere ngo yubake amahoteli akomeye abikorera ntibari gutinyuka. Kandi ikindi burya Leta yishoye amafaranga ahantu inashyiraho n'amategeko atuma icyo gice gitera imbere. Niyo mpamvu rero gutera imbere kw'igice kanaka Leta yashyizemo amafaranga bikurikirwa n'ibindi navuga n'ibindi bikorwa byinshi Leta ikoramo n'amategeko abishyigikira, none abikorera bagafata bagakurikira. Nubwo bimeze bityo ariko, izi mpuguke mu bukungu zisanga abahabwa gucunga ibigo bya Leta bikora ubucuruzi bakwiye kugira imyumvire yuko bacunga imari ikwiye kubyara inyungu nk'uko bikorwa ku bacunga imari y'abikorera. Kugira ngo bishoboke bisaba ko ubicunga ubwe abari yitwara nk'umukozi wa Leta, akitwara ahubwo nka rwiyemezamirimo, akumva ko ari gucunga ikigo cya rwiyemezamirimo n'ubundi, akamenya gucunga ni gute ibyo ucuruza n'ibyo bitangaho bihwana. Ni ukuvuga ngo niba turi kuvuga ngo kugabanya amafaranga asohoka mu buryo bushoboka, n'umuntu uyobora ikigo cya Leta niko yagombye kugira iyo mitekerereze. Yari kumva ngo ni amafaranga ya Leta ntabwo tuzabura amafaranga, no, akumva ko none barakiduhaye ikigo tugomba kugicunga kandi kikunguka kikiyitaho kigahemba abakozi kigakomeza no kubona amafaranga yo gukomeza gutera imbere. Ibyo twabigeraho gute? Bakamenya nabo gukora gahunda z'ibikorwa z'igihe kirekire, imyaka 5, imyaka 10. Ariko ikindi n'umutungo urimo ugacungwa neza. Urumva nimba ufite amabisi ntipfe icyuma ngo uterere aho ngaho, ugomba kubicunga nk'uko nawe wacunga ibyawe. Ubundi ni naryo hame rivugamo gucunga ibya Leta nk'uko nawe ibyawe wabicunga. Nimba imodoka yawe ipfuye ntabwo ujya kuyishyira mu igaraje, uragenda ukayikoresha ejo ugasubira mu muhanda. Komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena yasanze hari ibigo bya Leta bikora ishoramari bikomeje gutera intambwe nziza mu kunguka. Gusa Senateri Nkusi Juvenal, perezida w'iyi komisiyo, agasanga hakwiye kongera imbaraga mu gukurikirana imikorere y'ikigo ku kindi hashingiwe ku mikorere yacyo. Komisiyo twasanze ibigo Leta ishoramo imari bitera intambwe igana mu kunguka. Ibyo tubona rero bikwiye gukomeza kwitabwaho ni ugushyira imbaraga mu gusuzuma, gukurikirana no kugira inama ibigo bya Leta bikora ubucuruzi kugira ngo birusheho kugera ku ntego yo kuzamura ubukungu bw'igihugu no guteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Bimwe mu bigo nk'igishinzwe gukwirakwiza ingufu REG n'ibigishamikiyeho NAEB na RTDA, raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta y'umwaka warangiye tariki 30/2023 ibigaragaza nk'ibikomeje gutera intambwe nziza, kuko byabonye raporo nta makemwa mu kuzuza ibitabo by'ibaruramari no mu kubahiriza amategeko. WASAC yo yateye intambwe ibona raporo yakwihangarirwa mu kubahiriza amategeko, ariko mu kuzuza ibitabo by'ibaruramari iracyafite raporo igayitse. Mu gihe Rwanda Polytechnics nta mpinduka yakoze muri 2023 kuko ifite raporo yakwihanganirwa nk'uko byari bimeze muri 2021-2022.
Tito Dusabirema, Televiziyo Rwanda, Kigali.